Ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu tubasanze hafi yitwa kwa Gacukiro unyuze kuri aka gasozi yabari mu modoka cyangwa agenda n'amaguru abone ibituro bishaje cyane ubona ko bigaragara ko byubatswe mu myaka ya kera iyo bajije bagusubiza mu buryo butandukanye hari abavuga ko hashyinguwe abakire abandi barashidikanya bati n'ababirigi cyangwa badage hari n'abavuga ko ntabyo bazi ntawe nzi ngo ni bande iyo utekereza utekereza ari bande Ye uko na uko ndekereza na ari nzikariza abantu babakire bahambyanga gusa. Izimva njewe amakuru mfite kuko hari nabigize kuza kubakora ubushakashatsi kera hashize nk'imyaka itatu nabwo badusanze hano ko ngemba nkorera hano muri izince. Buriya unarebye neza ari naho zigeze zanditseho hejuru nk'igihe nk'umuntu ugasanga niba aravutse muri mazamagana 8 cyase muri za 1900 gutyo. Bigiye binanditseho imva zimwe na zimwe twumva ko neza ba nababirigi bashinguye ahanga ha bakera babaga muri zino nce za hano nibo babanje kugera hano muri zice nuvuga ngo ni irimbi ry'ababirigi nababirigi gutyo ababirigi abadage gutyo hagati yabo harimo kimwe nibatarabirigi nabadage mu mazi imyaka 5 manyura buri munsi nyamukazi imyaka 5 uhora unyura ahanga ukabona izimba uzibanyirazo Naho nzipe nge manyura ngenda gusa nge mabona gucya kubara na hasanze hahari mabona gucya gusa naho ikibabaje izimva zarashaje cyane bigaragara ko nta uzitawo kuko zitazwe gusa hari n'abakeka ko ari abasirikari bapfuye mu ntambara ya mbere y'isi bitewe n'uko ziherereye yahegereye ku musozi wa Nengo bivugwa ko habereye imirwano ikomeye hagati y'abasirikari b'ababirigi n'ababadage abaturage barasaba ko aya mateka yamenyekana barazitereranye nta suku ntaki nukuvuga ngo bihiberaho gutyo n'inka zikaza zikaba ziri kuharisha zimwe zaranabomagurisa usanga byararimbutse nta kintu mbega bazikorera nta suku ntayo muri mwe mubona izimva zitaratereranywe izimva zaratereranywe bakagombye kuzitunganya bakanadusobanurira ba nyirazo tukaba twanamenya naho na nyirazo bariwe wasaba iki buyobozi cyo twabasaba no kuzikorera amasuku bakagenda bakanazikora amasuku umuntu bakanadusobanura n'abanyirazo bamenya bose nubwo abaturage bajijinganya kuri aya mateka ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu mu bigaragara nabwo nibuzi neza iby'aya mateka y'imva zigaragara muri aka karere mu gihe bataze niba ari iz'abadage cyangwa iz'ababirigi mu ntambara y'isi ni mu gihe iririmbi ryakwitabwaho rikazajya risurwa n'abakerarugendo bagasobanurirwa iby'aya mateka gusa ubuyobozi buvuga ko buri gushaka rwiyemezamirimo ukurikirana iby'aya mateka hakajya habera ubukerarugendo uyu ni Kambogeri Defense umuyobozi w'akarere ka Rubavu Turakizi tumaze gukora inyigo y'ubukerarugendo izagenda akarere kacu ka Rubavu twagaragaje nk'amateka agomba kubyaza umusaruro mu bijyanye n'ubukerarugendo bushingiye ku mateka turimo gushaka n'umuntu uzashyira mu bikorwa iyo nyigo ubu niwe ugiye kudufasha rero kwategura ndetse no kwamenyekanisha ndetse no kugenda n'amakuru arambuye mu gihe tukegeranya ariko kazabidufashamo Ibi rero bizagera mu kwa gatanu tumaze kumubona hanyuma gatanya kadufashe kwegeranya amakuru akaba ariko tuzatangaza ku byo bambuye ngaha uretse ko kukumva ko ari ababirigi mu ntambara mbere y'isi yose barwana n'abadage ariko amakuru arambuye tuzayegeranya twifashishije n'abandi bafite amakuru arambuye anandikwe kugira ngo abantu bayamenye niyo mpamvu ndi kubisobanura gutyo Mu karere ka Rubavu hari byinshi mu bimenyetso bigaragaza amateka y'intambara ya mbere y'isi bititabwaho birimo havugwa ko hashyinguwe umusirikari mukuru waguye muri iyi ntambara ndetse no kuba ngo telefone ya mbere mu Rwanda ariho yahereye Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda simbizi niba ari uko ntagishobora kubona nawe imibonano mpuzabitsi niko bisanzwe bishobora kuba ari nayo mpamvu kuko bitekereza nka rimwe nk'umumezi nkanga uyu ni Bizimana Evariste utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gasacyata mu kagari ka Nyamabuye w'imyaka 56 y'amavuko ukomeje gutabaza nyuma yaho uko bwije nuko bukeye umugore bashakanye akomeje kumuhoza ku nkeke ndetse namuhondagura nk'uko abisobanura umugore wanjye amuhoza ku nkeke ashaka amese ananiza ashaka ngo nsohoke akume mu nzu iyi mbese yageze n'igihe azana urubyaro rwe
ubu bari gufatikanya kumvita barangiza bagafata ibyo mu nzu bakabyangiza bamara kubyangiza bagahindukira bakabingereka bakatangira bakaja kureka yaba mu bitutsi yabo no kurwana byose adagukubita ubu ngubu yamfatanyije n'umukobwa we akomeza asobanura ibiri hohoterwa akomeje kugenda akorerwa n'uyu mugore bashakanye ndetse akagaragaza ko inzego z'ubuyobozi zizi by'iki kibazo akaba ari ahera asaba ko yakagombye kuba yafashwa bagatandukana n'uyu mugore we ngo atarabasha kuba yamwivugana ubundi bwo niyahuze ibiyobyabwenge kubera iki kubera agahinda twari dufite butike iyo buri munsi agafata ibyuma kanywa twagera mu nzu intambara zikaba zose butiki yasenyuka abayobozi b'umudugudu bamwirukana inshuro zirenga eshatu yaba muri musango yaba no kubera ko acishamo akabivuga akavuga ati urutwa nuko wapfa bikagira inzira bitewe n'uko imbaraga zabaye nkeya wenda bakira umuntu w'umusore ye ntabwo nyibishobora gutera akabariro numva ashobora kuba ari ibyo wakoresha ubudatera akabariro nawe nicyo gituma avuga ati ndagukubita mu mwirukane buri munsi baravuga ngo ushaka kubyara nkamubwira nti turabyara turi kujyana ibyo ngibyo urumva bishoboka nkamubwira nti wapi ntabwo bishoboka rwose nta nubwo n'igihe wenda cy'isamu iyo kigeze tugerageza njye kumubwira ngo oya ashobora rero nabyo kuba ariyo mpamvu ibitera njye nasaba ubuyobozi ko rwose bwareba ukuntu bwamfasha wenda pe akagenda mu mahoro ariko atabanje gushaka kugenda nyisasiye cyangwa se nanjye nkasize ubuzima inzego z'ibanze zibikora ikizo muri rusange inzego z'ibanze ziramubwira ngo nagende yewe n'ubu ngubu n'ikirego cye ntabwo baramubwira bati uzaje ahandi hantu baramubwira ngo nagende akanga akagenda ugaca kongera akagaruka ni mu gihe ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugana n'uyu mugore wa Bizimana ntibyadushobokera gusa twese tuvugana n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Hanika ariwe Sebagabo Sharire maze adusubiza mu magambo ye atubwira ko iby'iki kibazo bakizi ni umugabo ukunda abagore cyane noneho yazanye umugore ariko ni umugore ufite abana bapfu bamwe banadaye nabo bafite abandi bantu none se urabona batazicana wowe nicyo kibazo dufite ni ibiyoga aba yishizemo noneho niyo bajya kurwana arabanza akagenda akidoroga akanywa ibiyoga byinshi noneho ubwo businzi nyine n'ibyo nyine byose akaba ari byo agenda akirirungamo uyu muyobozi uyu mudugudu kandi akomeza agaragaza ko ari bakuru aho ubwo bo bakagombye kuba bafata umwanzuro bagatandukana ndetse akagaragaza ko nawe ubwe bamaze kuba bamunanira twagerageje kumwigisha uwo mugabo nimba badashobokanye barekane ariko yaratunaniye ariko akagenda umugore akagenda haza gushyira nk'ibyumweru bibiri tukaba cyiyumva ibyabo ntawabimenya bose ni abanyamafuti n'ibirara byahuye Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gasyata motari niwe wangiritse na moto yiwe yarangiritse cyane bamujyanye ubona afite no kutabaho ni ikamyo yavaga mu bice byo mu Mutara yerekeza i Kigali ipakiye ibikomoka kuri peteroli yagera ahazwi nko kuri 50 ikagongana na fuso yerekezaga Nyagatare ihetse amavuta ya buto yo gutekesha ababonye iby'iyi mpanuka bakavuga ko ngo yatewe n'umumotari witambitse izi modoka avuga ngo ngiye amakuru nafashe ku cyumweru mu gitondo saa moya mfata amakuru y'uko imodoka yakoze impanuka saa yine z'ijoro ndaza ndahagira nsanga imodoka iryamye hariya ariko nuvuga ngo iyi ngiyi yari ihetse novidanje mirongo ishashi ihetse buto ubwo hakaba hari umumotari wari uhetse amandazi araza bahurira mu muhanda hagati imodoka imwe idepasa indi umumotari arabitambika baza guhura imodoka n'ubwo nuvuga ngo motari yakati imwe indi katira umumotari biraza bibireta bikubitana zigwamo hano ariko n'umushoferi we asa nkaho yakomeretse mu hano mu itako ariko umumotari nawe arakomeka byatari gusa ntabwo ari cyane birenze ufuso ntacyo yabaye nta n'ahantu yigeze yumva aribwa pe uwo utwaye irongo ishashi yaguye hariya ihetse buto yumvise ntumvaga nta kibazo irongo ishashi niwe werekezaga Nyagatare uharongo ishashi we yarazamukaga uyamanuka hanyuma umumotari nawe ajya akabarure
agari gushobora kuno motari wayiteje bose bamukatira bahita bakuramo bamanje batera induru bamanza kwasa kino kirahura kugira bakuremo bamanje cyasa bavamo ari bazima iyo ngiyo yire kuse ubundi ujya nko kwigurira akantu ujya nko kwigurira akantu kubera urokotse Ku baturage baturiye aha habereye impanuka bavuga ko bamwe bakuyemo amaramuko bitewe n'uko ngo amavuta yose y'ubuto yarapakiwe n'iyi modoka abaturage baje bakayasahura imodoka yose bakayeza ntihagire n'ijerekani nimwe ngo bahasiga hanyuma rero ubwo ngubwo buto yaraminitse abaturage barijyanira ubwo ngubwo wahabonetse yarungutse gusa nyine nta kundi byagenda ibaho n'impanuka umuntu warufite imbaraga inka 30 kukorongesha yari yuzuye yabuto yari yuzuye no hejuru ifunze urugi rukinze nubwo ikimara kugwa harafungutse zimwe zikubita muri mayi zibyizi wahageze mbere yarayoye byatari kuko nta rutangira hari hari umushoferi nawe rero kwako yibabariraga ati mutware niriye niramuyijyane dirininde hariye Vanga imodoka arongashashi yose yuzuye amajerekani y'ubuto yasigaye yera. Ni ukuvuga ngo ngiye uburyo nahageze nasanze ijerekani imwe irimo igice cy'abuto. Arega ni ntago twahirirwa twebwe uburyo natwe tubandi. Imodoka yose y'amavuta baragitwara. Eh cyane mani. Mbega ukuntu byagenze urumva. Ubu barapakuruye hariya hari ibijerekani nka 20 na hariya hari ibijerekani. Kabisa buri muturage wese umusore wari ufite inuza yarazaga kabisa kwifatira ubundi akigendera. Nabirenze kabisa. Wahakwenga tujerekani tungahe. Njyewe se nasanze byarangiye nicyo kibazo ariko buriya iyo nibura iyo fata nakamwe. Nanjye nari kuba kabisa nari kuba mbemeje. Uyu muhanda si ubwa mbere ubereyemo impanuka ndetse zimwe zagiye zinahitana ubuzima bw'abaturage gusa nanone umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CP Hamudu Twizeyimana akomeza gushishikariza abakoresha umuhanda kurushaho kwitwararika. Icyo dukomeza kubashishikariza ni uko abantu gutwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha cyangwa se gukoresha umuhanda banyoye ibisindisha bibatera kuba bakora impanuka bakabura ubuzima cyangwa bagakomereka bityo rero abantu bakwiye kumva ko umuhanda atari uwo gukiniramo niba umuntu yumva agiye gukoresha umuhanda akirinda akoresha ibisindisha bakirinda kurangara barangarira ku matelefoni cyangwa se no gukoresha umuvuduko ukabije kubera yuko bishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga cyangwa n'ubw'abandi. Iyi kamyo yari irimo umugore umwe n'umwana ndetse n'umushoferi wari uyitwaye ku bw'amahirwe bose bavuyemo ari bazima ndetse no ku ruhande rw'uwari utwaye ino fuso nawe ngo yaje kuvamo akiri muzima uretse uyu mumotari wari utwaye moto bivugwa ko ngo yakomeretse cyane agahita yoherezwa ku bitaro mu gihe kandi nanone hari hagitegerejwe ko iyi kamyo yaza gukurwa mu muhanda aho fuso yo bari bamaze kuyitwara. Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo.